abakunzi wacu abakunzi ba Shine TV ndabiyegereje nanone kandi nk'ibisanzwe twagarutse hano turacyari ku maturo kugira ngo turebe akamaro k'amaturo harimo benshi batari babizi nanone kandi ndakwiyegereje wowe Rukazura asante cyane murakoze ubushize twaganira ibintu byinshi abakunzi bacu barabibona nanone kandi ndagira ngo dusobanurire ni gute wakubaha imana ukoresheje ituro so urakoze cyane akenshi twigishwa kubaha imana dukoresheje karakter zacu sibyo kanaho Paul yavuze mu Bakorinto ngo ona God with your body ubaha imana ukoresheje umubiri wawe sibyo okay ugatreating umubiri wawe mu buryo buhereza imana icyubahiro uburyo wambara uburyo utwara umubiri wawe nyine ukawukoresha ibihesha imana icyubahiro gusa uba wubashye imana ukoresheje umubiri wawe sibyo cyane cyane ngo no kubaha imana ukoresheje karakter zawe ariko habaho inzira nyinshi zo kubaha imana ushobora kuba wubaha imana ukoresheje karakter ukaba uri mwiza nta kibazo kandi abakristo benshi barabishobora sibyo pe kugendera mu nzira z'imana akaba bishobora cyane ariko ukaba utubaha imana ukoresheje ituro sibyo n'ituro naryo rero hari heshima frank rihereza imana sibyo okay ntabwo turi kuvuga ibirebanye no kudatura ibirebanye no kudatura twarabivuze ko atari byiza kujya imbere y'imana imboko ko sibyo turi kuvuga ku muntu utura ariko itura atuye rikaba nta cyubahiro riri buhe imana sibyo okay kind ya offering uri bujyane gusima kweri heshima ya hiyo iryo turo ikaba ntayo hari umutwe tuma turajokinga n'inshuti yanjye arambwira ngo anyine ko umuco kandi ngo ngangurira sibyo ndamubwira ntabwo nakugurira ikintu kirenze cya senka senka ni abanyakenya arambwira ngo ngurira ikintu cya senka ngo nta urasusuguye sibyo nyine yarabonye ko kandi nange ubwo ibihari nari ngiye kumugurira sibyo ariko amount y'ibintu nari ngiye gukoresha mugurira yabonye ko nta heshima irimo yabonye ko nta mwubashye mu buryo ngiye kumugurira mo sibyo n'imana nayo rero hari igihe utura pe kandi ukaba watuye sibyo ariko ituro utanze rikaba nta cyubahiro riri buhereze imana sibyo hari abantu benshi bagira amafaranga pe akaba afite amafaranga ariko ituro ajyanye imbere y'imana ntirinezeze dusome mu Baraki rimwe no ku munani okay hari igihe imana igaya amaturo y'abantu ku buryo ushobora no kuvuga ati byari kurutwa no kutari gutura bitubwire dusome mu Baraki rimwe no ku munani sibyo haravuga ngo kandi iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bintwaye niyo mutambye icumbagira n'irwaye nabwo ngo ntacyo bitwaye mbese bene iyo wayitura shobuja aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira niko Uwiteka Nyiringabo abaza sibyo kansubiremo kandi iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bintwaye niyo mutambye icumbagira n'irwaye nabwo ngo ntacyo bitwaye mbese bene iyo mwayitura shobuja aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira ni ku Uwiteka Nyiringabo abaza sibyo cyasavuga hano Bible ivuze ko okay mu isezerano rya kera hari igihe umuntu yajyaga gusenga akagenda ajyanye nk'intama yo gutura Imana uretse ko n'ubu nta kibazo ipfa kuba utayijyanye yikureho ibyaha byawe sibyo igitambo cyo gukuraho ibyaha byacu ni umubiri wa Yesu Kristo washenjaguwe ku bwacu iyo wakoze icyaha nta turo ugomba gutanga Yesu yarabitanze sibyo ujya imbere y'Imana gusa ukemera ko uri umunyabyaha amaraso ya Yesu Kristo akakweza sibyo ariko twebwe tugiye gusenga tujya gutura Imana sibyo okay nubwo nta kibazo ko ufite intama worora wayishobora kukajyana mu rusengero ku cyumweru nk'ituro yego ushobora no gusaba intebe mu nzu ukajya kuzitura ushobora no kujya gusenga nta maturo ujyana ukajyana imyenda ituro ntabwo ari ibintu birebana n'amafaranga ni ibintu birebana n'ibyo ufite ushobora gutanga sibyo hanyuma Imana irabashije ngo iyo muje kuntura impumyi mujya mugira ngo ntacyo bintwaye okay dispose n'intama bagiye gutura none umuntu akaba afite nk'intama se nkanti igihe cyo kurebamo iyo atura abifata nk'ikahumye amaso akayitanga yibwiye ko Imana iri bunezererwe iryo turo ngo niyo muntu uye icumbagira mujya mugira ngo nabwo ntacyo bintwaye sibyo ibaze ufite ishyo by'intama
kucumwe uravuze ngo reka ngire ntamye mwe cire imana sibyo ukaje kuri kandi gacumbagira kadafite imbaraga kamugaye kameze gute akaba ari kufata ukaje kugaturira imana imana ari bazo mujya mwibwira ngo ntacyo bintwaye sibyo okay ubu ntabwo dutura inyamaswa cyane cyane bihaki yabazitura ubu dutura amafaranga sibyo noneho tubivane ku ntama tubishyira ku mafaranga nkuko watura intama yavunitse ifumbagira itagifite imbaraga sibyo n'akanoti kawe ushobora kugafata ukakavunagura ukajya kugaturira imana kamaze gucumbagira nta mbaraga kagifite sibyo okay harimo umuntu ufite sankisa gutya agiye gushaka change mirongo itanu akayivunjisha niyo gufata agatambu kakavunagura ukagatura ari akamuga sibyo noneho wowe wari ufite ari nzima urayivunye urayivunjisha mpaka kwigejeje ku biceri ubwo wibwira ko imana ahita abireba nibyo imana yose ikaba isiraheli ese umukecuru mukabona ikintu cyavunitse mwamwibwira ko ngiye ibyo bintu ntabibona sibyo ni ukuvuga ngo natwe rero hari umunyakenya uturiye kanisa runaka yabajije umudiyakoni w'iryo ryo kanisa ngo kubera icyo abakirisitu banyu iyo bagiye gusenga baca hano buri gihe buri wese ashaka ishati sibyo buri wese ajya hanyura ufite ijana amvunjira ufite desa amvunjira sibyo ubwo ni hari n'abavunjira mu giseke yaya hari n'abavunjira mu ikanisa kuko bacuranye n'umuntu afite nka senkani kumvunjira ngo ni tu sibyo nyine ni agatambo uba ugiye kuvuna ukagatwara ari akamuga hari icyo babanje kuvanaho sibyo imana iravuga ngo mujya mwibwira ko ntacyo bintwaye sibyo irangije ibaza gutya ngo ufite shobuja vajwe n'icyongereza uvuga gavana sibyo dusipoze nka gavana hano Nairobi dutuye ugiye kumutura sibyo uramwishimiye ibyo bintu yakoze ugiye kumutura reba kuki we ujya kumutura nk'intama yavunitse yagira ngo kandi ari gavana atari imana ashobora kugufunga sibyo imana ifatse ngayibaze nimba utajya kubitura gavana wawe noneho njyeweho mujya mwibwira ko ntacyo bintwaye nimba hari abantu bagowe ikanisa n'abantu babari sadaka ako kazi sinzi ko nagakora baza bumirwa igiceri ukwabyo ubundi sinzi ahantu twakuye ingeso yo kujya gutura ituro ukabona umuntu yabanje arabizingazinga harya njye ngira nk'amahirwe rimwe na rimwe amahirwe yo kubara amasadaka mu mayibaga atandukanye sibyo ugasanga umuntu akanoti yakazinze no kukazingura ni ikibazo sibyo okay ntabwo turi kuvuga ko umuntu aba atatuye aba yatuye ariko kind of honor heshima iko wapi sibyo tafadhali mu byo utunze mu byo gutura imana ujye ureba ituro basi naryo rihereze imana icyubahiro sibyo imana igaya sometime amount y'ibintu twatuye ntabwo wambwira ngo imana yakuburesinze n'amafaranga dusipoze wenda 10k sibyo ugiye gutura ubyanditse nka sibyo wowe ushobora kuvuga ngo mfa kuba natuye sibyo okay watuye ariko icyubahiro mu byo watuye kirihe sibyo rero nagira ngo nigishe kubaha imana mu byo twatuye sibyo reka dusome mariko 12 no kuri 42 mariko 12 no kuri 42 mariko 12 42 haravuga ngo umupfakazi wari umukene araza atura amasenge abiri ariyo kuta ahamagara abigishwa be arababwira ati ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta ibyo abandi bose batuye kuko bose batuye ibibasagutse ariko we mu bukene bwe atuye icyo yari asigaranye aricyo yari atezeho akiriho sibyo uyu ni umugore watuye ibyo yari afite byose n'abandi bari batuye tafadhali ntabwo ni umugore yatuye wenyine bari bari muri imbaga abantu bose baratura yesu ashima n'umupfakazi impamvu yamushimye yatanze ngo ibyo yari afite byose yashimye amawunti y'ibintu atanze sibyo agaya abandi ngo mwebwe abandi bintu mwatuye ibyo mwagiye musigaza sibyo harimo igihe umuntu abyuka mu gitondo afite nk'inoti ya senkisa akayiguramo umugati akayiguramo isukari akayiguramo amata akayishopingamo bwa buceri bwasigaye none se yose yajya kuyatanga abana bwa buceri bwasigaye sibyo ntabwo ari ukuvuga ngo nayatanga yose abana biragenda gute sibyo twe turi kwigisha kubaha imana ni sadaka yawe ntabwo uvuze ngo umuntu ature
ibyo afite byose sibyo ariko hari gihe ureba amafaranga wari ufite cyangwa se winjije nabi giye gutura kubona ko nta heshima irimo sibyo uyu mugore yari yubashye yatanze ibyo afite byose scripture ya nyuma Matayo 26:6 kugeza kuri 13 Matayo 26:6 kugeza kuri 23 Haravuga ngo Yesu ari Betaniya mu nzu ya Simoni umubembe umugore azahari afite umukondo w'amavuta meza ameze nk'amadahano y'igiciro cyinshi cyane ayamusuka mu mutwe yicaye arya abigishwa be babibonye bararakara bati aya mavuta atiri cy'ubusa ko yajyaga kugurwa impiya nyinshi zigafasha abakene ariko Yesu abimenye arababara arababaza ati uyu mugore muramuterera iki agahinda ko ankoreye umurimo mwiza abakene muri kumwe nabo iteka ariko njyeweho ntituri kumwe iteka igihe igitumye uyu mugore anzukaho aya mavuta ku mubiri ni kutunganyiriza guhambwa ndababwira ukuri yuko aho ubutumwa bwiza buzigishirizwa hose mu isi yose icyo uyu mugore ankoreye kizavugirwa kugira ngo bamwibuke uyu ni umugore yafashe amavuta yakoreye amafaranga umwaka wose umushahara w'umwaka wose agura amavuta y'igiciro cyinshi ageze kuri Yesu ari kurya arayafungura akuraho umukondo umushahara w'umwaka wose ayasuka kuri Yesu uhereye mu mutwe ashoka umubiri wose hanyuma abigishwa be bari bazi kubara sibyo bari babara igiciro cy'ayo mavuta sibyo hari umuhunzi wagiye muri Israheli yagiye kubaza uburyo ayo mavuta agura umugore yafashe icupa ryose arisuka kuri Yesu ayo mavuta iyo yapfunduye ugapima agafuniko kamwe sibyo agafuniko kamwe kagura idolari 200 ni 2020 bya hano ese yamusuka agafuniko kamwe iyo sadaka ntiyari irenze sibyo iwe ntiyavuze ngo apime ku gafuniko yarapfunduye icupa ryose ahita afata ya mavuta ibihumbi by'idolari ayasuka kuri Yesu